Murakoze, amazina yanjye nitwa Solange Uwineza, ndi umwe mu bakobwa baratanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2018. Amashuri abanza nayize mu ishuri rya Centre Scolaire de Karugira. Mu cyiciro rusange Tronc Commun nayize muri Groupe Scolaire Notre Dame de Lourdes by'Imana, ni naho nakomereje icyiciro cyisumbuye Elevo, aho nigaga mu Bugenge, Ubutabire n'Ibinyabuzima cyangwa se icyo bita PCB. Ubu ngubu narangije umwaka ushize, ntabwo ndatangira university, ntegereje resulta ndetse no gutangira muri uyu mwaka. Murakoze ku bw'ikibazo kizamubajije. Icyo numva nafasha abanyarwanda muri rusange ni uguharanira uburenganzira bw'umwana w'umukobwa. Nzabinyuza mu kurwanya inda zitwarwa n'abana b'abakobwa imburagihe, ni ukuvuga abana batwara inda bari munsi y'imyaka 18. Kuma amahirwe nta kundi ni ukwandika ijambo Miss, ugasiga akanya ukandika 12, ukohereza kuri 7333. Uzaba umpaye amahirwe yo gutsinda.